Você estava arrasando. Sou incrível. Hano haje Onde bwa você bakobwa acha que ela bubiri. está? Uhita uvuga ngo ese mwana, urimo uratekereza ko ubu ngubu ari he, kari he kaka? Talvez de volta aos vestiários. Tumenya kari muri vestiaire, tujye kurebamo. Eu realmente vou só um segundo. Kumbe Você não- bwa bukobwa nyine ubona ko bwasariye Beni, buramubona bukarangara bwose, butangira kuganira. Quer ver a reação da aberração? Ahita Eu só gatangira vou nyine um kumubwira segundo. ati none se ubu, ati wabanje nyine, gahita kamubwira ati wagiye ukaba unsize hano gato nyine nkaba nganira n'uno mukobwa, ati basi n'uno muhungu nyine Ben, ati niyo wagenda nyine isegonda ntaribi. Ahubwo agacaho wa wundi nyine aza Então você kwishinga está na ku muhungu. banda? Wa wundi atangira kumubwira ati none se uba muri bande, ko numvise nyine umeze nka makanyaga? Ahubwo Tecnicamente. akarambwira ati Tem esse urebye nyine bimeze nk'ibyo, hari bande ariko simba. grande concerto bem antes do baile de Iyi inverno. story nyine E eu deveria ndende fazer um ntabwo solo. nakubeshya. Mas não acho que Ati vou. ubundi byari inzozi Só zanjye nyine kujya muri algo bande, ati nanabagamo, ariko nageze aho nyine nkajya mbona ntabwo byavamo. sobre, tipo, Bituma nyine rimwe estar na na rimwe frente de todas nanajyayo. aquelas pessoas. Noneho nyine E nkagira n'isoni zo kujya guhagarara imbere y'abantu nyine baba bangana kuriya, mba numva nyine bibangamye. Acredite, Akobwa eu, karagati ndabizi. eu entendo. Ndabizi Sim. pe. Eu geralmente Bisa nyine kari nkaho kari Asomeo. kumubwira ngo karabizi, kubera nyine ukuntu nako nyine abantu bose nyine baba badashaka kukabona cyangwa bakabona bagatungurwa. Gahita kamubwira kano ngo njye rero ibintu byanjye byose mbikorera hano, bya saa sita mbifatira hano, Almoço nkakomeza aqui. za pratique zanjye zo Praticando. gucuranga Ou n'ibiki. fazendo lição de casa. Ati, nta bindi bintu Se você nta handi quiser hantu ficar por byanjye. aqui. Ati niba wumva twaba tugumanye ntaribe, waza tukaba turi kumwe Eu hano. gostaria, Akakobwa mas karamubwira ati, preciso encontrar "Sha, nabikunda pe, ariko binsaba ko nshaka indi myenda yo kwambara, kuko urabona ino myenda ntabwo ari iyo novas. kuzana hano." Ó, Okay. aqui. Sha, Eu sinto nkunda frio muito, kugira então. imbeho nyine cyane, mba nazanye imyenda myinshi, akira. Devem Mbara iyo servir. ngiyo, ndakeka iri bugukwire. Ariko aka gakobwa ari undi muntu wa mbere kabonye nyine Obrigada. Utagaciriye urubanza, agakobwa karamushimira. Você tem Instagram? A propósito, Agakobwa gahita ati none se ufite Instagram ubundi, mpite eu vou te nguforowinga? seguir. Eu, na verdade, Karambwira ati mu by'ukuri eu não uso redes sociais. ntabwo nkoresha ibyo bintu nyine bya internet, nigeze Ah, pensei nisso, kubitekerezaho, mas- ariko bisa nyine nk'aho kamubwiye ati karabitekereje, kakabona nyine kubera ibara ryako ntabwo byavamo nyine, abantu bajya bahora bagacira urubanza. Eu Karavuga entendo. ati, "Oya." Ko arambwira ati nanjye ndabyumva ntari. Deixe-me te ouvir tocar de novo. Ati reka ahubwo nongere nkumva urimo uracuranga, nkunde nyine iyo njyana. Desta vez, talvez Wenda relaxe biraza um pouco o gufasha nyine embocadura. gutuma ubwonko bwanjye buruhuka n'ibyambayeho kare. Ubwo nyine gafata umwirongi kongere kamucurangire, bisa nyine nkaho uno mukobwa iyo yumvise bacuranga uno mwirongi, bisa nkaho ari aho bimwibutsa. Urabona ko nawe nyine batugaruye ahantu bisa nkaho atari hariya ari gucurangira, bisa ko nkaho kano gakobwa nako kajyaga kacuranga bino bintu, kumbe ni mu cyumba cyako nyine katashye, karimo karabitekerezaho ukuntu byagenze byose, ukuntu kabonye umuntu ucuranga. Gafata phone, urabona ko kari kuri Instagram, kari gukora account nyine, kagiye gushyiraho ifoto kuri profile, kabitekerezaho karabireka. Jujubim, o jantar Haza nyine mama we akagahamagara ati bya nijoro byatunganye. está pronto. Fiz seu favorito. Ati, "Nagutekeye ibiryo nyine ukunda, nagutekeye Macarrão utuntu com queijo e tw'amafi, pimentões. utuntu tumeze Obrigada, gutya, mãe, birimo na mas za não estou com sereri fome. n'ibiki." Ahubwo arambwira ati urakoze mama, ariko nyine ntabwo ngiye nshonje, ntabwo Bem, ibyo nshaka. Você tem que Arambwira comer, ati oya, niyo waba udashonje rero ugomba kurya. querida. Guarde um prato para mim Ahubwo e arambwira eu ati, esquento mais "Mbikira tarde. isahane Você nyine, sabe. ubikire ku isahani ubibike, ndaza kubirya nyine nyuma." Podemos voltar a eu te ensinar em casa. Mama we aramubwira ati none se mwana wanjye, ko mbona bakubabaje, waretse nkongera nkajya nkwigishiriza mu rugo, ibintu byo kujya ku ishuri ukabyihorera. Koga ntikamusubiza nyina nyine. Oh. Nawe aragiye kugenda, Encontrei aragaruka, ahita avuga ati No nasanze bolso da kano sua kantu mu amiga. mufuka w'inshuti yawe, bisa nkaho yagasanze muri ya myenda bamutije. Tugaruke hano, kaje mu ijoro nyine na ya myenda, menya gatiruye. Jade. Odette Muito asohoka ati, obrigada. Jade, urakoze cyane Oh, meu rwose. Deus. Eu não Mana uso. yanjye ati sha, zino ntabwo nkizikoresha, nushaka Claro. uzijyane. Bisa nkaho ari Eu za lavei suas ekuteri. roupas também. Obrigada. Claro. Você não precisa usar o capuz. Kagakobwa gato kambwira ati nta mpamvu yo kugira ngo uzerega wambaye kino kigofero hano, ntabwo hajya haca abantu A benshi. propósito, não há Nta muitas muntu nyine pessoas uri aqui à noite. buguseke. Akuramo ya Obrigada. ngofero. Eu ouvi você tocando. Ati none se ko nari nje numva urimo uravuza wa mwirongi? Você definitivamente deveria fazer aquele Mu by'ukuri, nkurikije ukuntu nje numva urimo uracuranga, wajya muri iriya ntuza, muri band, ukajya gucuranga imbere y'abantu, wiza n'ibintu byo kugira ngo Solo. amasoni Você é talentosa ubwoba. para não fazer. Sinzi uti rero ukajya ureka kwirirwa gukorera bino Obrigada. bintu mu rugo. Ah. Karamushimira ati Eu não sei. Eu só. ati ntabwo nzi nimba nabishobora. E se todos rirem de mim? Ariko nyine nigeze no kujyayo, abantu bose bakajya banseka, nyine mbona ko ibyo bintu bitavamo. As pessoas podem ser cruéis. Ati rega n'ubundi abantu cyane cyane nibo baduca intege, hari ibintu tuba dushaka gukora ariko bakaduca intege. Essas Tugaruke ficaram hano. ótimas. Ati kano ko kabaye akambere, aka katwitse. Sinzi Espere, ni agaki. você ainda não contou Ati tegereza, ati nizere ko nta muntu wigeze ubibwira. Ninguém contou? E estragar a surpresa? Mbibwira ndetse nica surprise, tereka reka. Por favor. Izi surprise bapanze yari barimo barayireba Olhe para o- bakisetsa, kumbe bagiye bakora nyine igikirishe, bashyiraho ifoto ya ka gakobwa, bakambika ikamba, bandikaho nyine ngo umwamikazi Rosto w'igishanga. dela. Oh, meu Deus. Olha, Sinzi nyine ngo iyo cliché bashaka kuzayishyirayo, kumbe ba bandi bari kwiganirira, ndamubwira eu ati reba cresci tocando clarinete sha nakuze nyine nanjye mvuze ibintu by'imyirongi. também. Minha mãe Sha, queria que eu mama wanjye nyine akajya ambwira ati bino bintu si ibintu byawe, ariko nyine uzajya wenda muri orchestre nyine urebe ko wajya nawe ucuranga nk'abandi, entrasse na orquestra. ufashe no Mas gutinyuka, ariko no dia da audição, hari umunsi umwe nari ngiyeyo nyine habaye répétition. quando vi todas as outras crianças, nabonye abandi bana bose nyine ukuntu bandebaga na mwarimu. Eu estava envergonhada com Ati numvise mpise ngira isoni nyine z'uruhu rwanjye. a minha pele. Kari kakiri Então eu fui akana embora. nyine, ubwo nyine kahise Nunca mais gahunga toquei clarinete. kava muri ibyo bintu byo kuvuza nyine imyirongi. Eu meio que Ati parei kugeza de n'ubu fazer rero muitas ati sha naretse ibintu byinshi cyane, ati hari ibintu byinshi coisas. nagikora. E isolei por muito tempo. Ati hari ibintu byinshi Mas nyine nifunzemo byose, nkavuga nti singomba kubikora kubera ukuntu meze. Sim. Ati ariko uyu munsi Eu arrisquei. sha nafashe risque pe. Foi meu primeiro Nafashe dia risque, ati uzi ko uno munsi ariwo munsi wa mbere narinje ku Na escola ishuri ubundi pública. nyine ryigamo abantu benshi. Mwumve kano gakobwa nyine nibwo kagiye gutangira, nibwo umunsi wa mbere ngo kari kaje mu ishuri nyine riri public ririmo abantu benshi, kigiraga mu rugo. E ficar fora até tarde. Ati ni n'ubwa mbere ngumye hanze kugeza zino saha nyine nijoro, bibaye wenda nk'aga saa 4. Ati nibwo bwa mbere, ni ibintu nyine byinshi nakoze, nafashe E risque. sim, foi difícil. Ati ibyo bintu rero ni ibintu Mas também byangoye algo cyane. ótimo Ati ariko nyine ndi kumva ari ibintu nyine Notícia de byiza última kuba byabaye. Gatangira kumubwira nyine wa mukobwa ukuntu hora. yagiye abwira abantu nyine Não ati importa reka se você mbabwire é ko nyine branco, uko marrom, waba usa preto, kose, amarelo, waba verde, ufite roxo ou de byose, waba uri bolinhas, igikara, uri igiki, somos ntacyo todos bivuze, humanos twese e turi iguais. abantu. Fiz uma Aramubwira ati uyu ni inshuti yanjye nyine nagize. amiga. Bem, duas. Ati ikindi ni nako ni ebyiri, ati nawe. Por causa dela, eu decidi que vou ao baile da escola. Ati rero kubera iyo nshuti yanjye ukuntu numvise ibwira abantu nyine ko uko waba usa kose uri umuntu, ati rero nahise mfata n'umwanzuro ko ngiye kiriya kirori nzanakijyamo, nibashake Meu primeiro. bazanseke, bizaba bibaye bwa mbere ariko nzajyayo. Vou até convidar o garoto que Ati gosto. rero ati nzanatumira n'umuhungu nyine ngiye nkunda kugira tujyane, bisa ko nyine nkaho gakunda wa muhungu. Para ir comigo, Uau! Kandi Isso é karamubwira incrível. ati sha ni ukuri biratangaje. Certo? Biratangaje nyine. Então, Ati se eu none posso sair nigendere zone de nivire confort. muri karitsiye nyine njya mu kirori, nzagende nyine meze numva ko ndi proud y'ukuntu nsa, nta kibazo, sinzagende nambaye bino bintu. Você também pode. Ati rero ko nzagenda nanjye ubona nsa gutya, nawe bigusaba ko nawe uzaza ukajya gucuranga nyine yari mu kirori muri band, pana ibintu by'ubwoba. Você vai arrasar no palco. Kandi nyine ni ikintu nawe uzaba ukoze cyiza, kandi ngenda ndabizi, ndakwizeye Eu sei ko que uzabigeraho kandi uzabishobora. Cindy, Akiri aho bahita bamuhamagara inyuma ati Cindy, akobwa Minha kakamubwira irmã. ati uwo ni mushiki wanjye nyine. Ah, Nako ni desculpe, eu umuvandimwe tenho que wanjye, ir. sorry rero ngomba kugenda nyine, numva ko Mas banshaka. obrigada. Ariko urakoze. Fata ya myenda nyine atajya kuryama, nako nyine kagomba gutaha. Boa noite. Ijoro ryiza. Boa noite. Kati ijoro ryiza. Alguém estava Yandi aqui? yaraje ati hari umuntu mwari muri kumwe? Oh, sim, é só minha Ati, amiga. hari Ela hari estava umukobwa w'inshuti yanjye twari turi kumwe, ati yari arimo aranzanira nyine zino écouteurs devolvendo meus zanjye. AirPods. Olha só pra você. Eu continuo Ati reba, ati ni ubwa mbere nkumvise umbwira ngo ufite inshuti. We kuva na kera Te nyine dizendo para fazer amigos. E você está nagerageje fazendo isso. kukubwira ati Quero dizer, ujye ushaka ela é tipo a inshuti, única- ariko nta nshuti ujya ushaka nyine, sinzi impamvu. Agakobwa karamubwira ati umva se, we aratandukanye nyine, atandukanye n'abandi bantu bose ubona ku ishuri bahora baca imanza. Única pessoa na escola que não me julga. Ati ni nawe muntu wenyine Isso nyine utaguca provavelmente imanza Porque ela é. Deixa pra lá. Ati ariko yari agiye kumubwira nyine iyo nshuti ye ngo ukuntu imeze, ahita amubwira ati ariko bubyihoreye nyine Te uzabimenya. amo. Boa noite. Akobwa Te amo. karamubwira ati Boa ndagukunda, noite. bye nyine, ugire ijoro ryiza, aramusezera. Oi, Ben. Sou eu, Tugaruke hano ku Jade. ishuri nyine, karimo karavuga ati bite Ben, ni njyewe Eu nitwa Jade. Nari ndimo ndatekereza nimba twazajyana nyine Estava mu kirori. pensando que se você não tiver um par para o Karaza baile nyine de inverno, kitoza aribyo kari talvez buvuge. pudéssemos Kari ir hanze y'ikigo, ati ibyo ari byo byose menya twazajyana juntos. niba nta Não. Quão Oya, mortificante você mbi kari pode karimo ser. karitoza nyine ibintu kagomba kuvuga ati oya, ariko ibi ntibyaba ubundi umunyeshuri mu mucaca imana yanjye tireba A garota do timurebe Ati ka gakobwa ko kugikirishe nyine gasigara kibaza ati, Cartaz. Igikirishe. Ubwo ndakeka ari naho ngaho agace kacu ka mbere karangiriye, tuzakomeza ku munsi w'ejo nibidukundira nyine, Imana ikidutije ubuzima. Inkuru yacu izakomeza ku gace kandi ka kabiri, izagira uduce tubiri, ntabwo izarenza tubiri. Ubwo tuzabonana ku.